Hari abantu benshi uzumva bavuga bagira bati nakunze rimwe mu buzima nta mukunzi nka runaka nzagira kandi niwe rukundo rw'ubuzima bwanjye. Abandi bantu nabo hirya bazicara maze batangire kuburana, burumwe abwire mugenzi wati niyo wakora iki nta wundi muntu uzankunda nka runaka. Ukuri guhari tugendeye ku bushakashatsi butandukanye tugiye kukubwira, hari abantu badasimbuzwa, aho wajya hose bigoye cyane uko azabona umeze nk'uwa wundi mwakundanye, maze uwo mwakundana wese ukabona ntabwo afite umutima mwiza, urugwiro, urukundo n'ubupfura nka bwa wundi bwarangaga wa wundi mwakundanaga mu gihe nyine yari akiri mu buzima bwawe. Gusa ariko nanone bino ntabwo bivuze ko nta rukundo ufite, ahubwo ubukumbuye za ndangagaciro zarangaga wa muntu wawe mwakundanaga. Aha ngaha rero niho tugiye guhera twinjira mu bwoko butandukanye bw'urukundo, aho turi buze kukubwira ubugera kuri butanu twifashishije ikinyamakuru Psychology Today, aho runo rukundo ari rwo abantu benshi bazanyuramo mu buzima bwabo cyangwa se nanone bakazamenya abameze nkabo. Turaza no kugaruka ku kibazo, ese nzakunda abantu bangahe mu buzima? Birashoboka yuko umuntu akunda rimwe ryonyine mu buzima bwe, ikaza buri hose nk'ibisanzwe ukaba ugiye kubana nanjye abayo. Yvette Sandrine, tugiye guhera ku bwoko bw'urukundo umuntu ashobora kuzanyuramo mu buzima bwe bwose cyangwa se muri aka kanya ushobora kuba waramaze kunyuramo. Urukundo rwa mbere n'urw'abantu bita urw'ubuzima bwabo, ariko kandi bibeshya cyane. Uru ni rwa rukundo abantu bajyamo bwa mbere bari mu myaka y'ubugimbi n'ubwangavu, aho umuntu wese ubashije kubujyamo kino gihe aba yumva nta na kimwe ku isi kizamutandukanya n'umukunzi we, yaba yewe nawo mu muryango we. Kino gihe abantu bari muri runo rukundo baba bumva ni nako abandi bakunze hirya no hino bakabaye bitwara cyangwa se bakabaye bari, nyamara runo rukundo nyine ruba rw'abana umwe cyangwa se bose muri bano. Ibyago byinshi bashobora gukora ikosa kandi rikomeye, maze ibyo ngibyo bikabyara gutandukana kw'aba bakunze bibwiraga yuko bakunda n'iby'ubuzima. Uru rukundo ariko nanone hari n'igihe rugenda rushira abantu bamaze gukura, maze bagasanga mu by'ukuri ntabwo bakundanaga, ahubwo ibyo barimo ni ibintu wakwita nk'iby'abana. Urwo rukundo nirwo benshi bakunze kujyamo ku nshuro ya mbere. Urukundo rwa kabiri ni urukundo rw'amasomo y'ubuzima, urukundo ruguhindura. Ikinyamakuru Psych Live kivuga yuko ni urukundo rwa kabiri abantu benshi bakunze kurujyamo bavuye muri rwa rundi rwa mbere tumaze kukubwira. Uru ni urukundo ruba rusobanuye byinshi ku buzima bw'urwinjiyemo, aba yumva yuko agiye gukosora amakosa y'ubuzima yakoze mu rwa mbere, cyangwa se wenda hano uwakorewe amakosa kumva yuko agiye gukosora wa wundi wa mbere wamuhemukiye, kuko nyina wabonye umuntu umukunda byuzuye. Nyamara ikibabaje kandi gitangaje kuri uru rukundo rw'amasomo nuko nyine ari urukundo rw'amasomo ni igihe cyo kwiga. Akenshi abantu bageze muri uru rukundo rwa kabiri bakunze gutungurwa nabo bagiye gukundana nabo, kuko abo ngabo baba bagiye gukundana ntabwo wabazi yuko uyu nguyu barimo gukundana ari urukundo afata nk'aho ari ibintu bikomeye. Amakosa yose uyu nguyu mukunda nakoze urayababarira, ukumva yuko rwose akwiriye guhinduka byanze bikunze ku neza no ku nabi. Gusa nyuma wisanga urimo gucyurira umukunzi wawe nanone, ariko kandi ukongera ukamubabarira. Muri wowe uba wumva yuko bitakunda yuko n'uru rukundo rwangirika cyangwa se rukanga, kuko n'urukundo noneho rw'ubuzima bwawe, n'urundi rukundo ruje noneho kuri wowe nyuma ya rwa rundi rwa mbere. Mu buryo bubabaje n'urukundo rwa kabiri kuri benshi rurangira narwo nabi cyane, akagira mu rukundo rwa gatatu. Uru rukundo rwa gatatu ni urukundo rugaragaza umuntu wari we byanyabyo. Ni urukundo noneho ugira mukaba wowe wa nyawe, rukaba ari urukundo niba uri umuntu usanzwe ukunda muri kamere yawe. Iyo ugeze hano n'ubundi urakunda cyane nkaho rwose nta n'ikintu na kimwe mu buzima kibi kigeze cyo kubaho. Ni urukundo abandi bantu bageramo kuko n'ubundi mu buzima batari basanzwe bazi kwiyakira, maze ahangaha bagahita batangira kumva yuko n'ubundi nta muntu bakunda by'ukuri, bakitwara mu buryo bubabaje, bakamera nk'abantu barakaye kandi bihebye, bagatangira kujya mu basore cyangwa se mu bakobwa benshi. Ahangaha ugasanga rwose ibintu bigenze nabi cyane kuri ba bantu nyine batazi kwiyakira. Abandi ho bano baricara bagatuza, bagatwara ubuzima bisanzwe cyane kuko baba bizi neza yuko isaha n'isaha umuntu waba azaza cyangwa se nanone bazahura, ariko kandi atari ukumera nk'uri mu muhigo warwo. Kenshi runo rukundo rwa gatatu niho abantu bandikira izina ku myitwarire yabo, kuko uburyo witwaye hano muri kino gihe umaze gukura birangira ariko benshi bagufashe. Iki rero ni igice cyo kwitondera cyane, akaba ari nacyo gica abantu benshi bakunze kubonera aho bazabana nabo mu buzima bwabo, kuko nyine umuntu aba yaramaze gutuza ababizi neza yuko byose bishoboka.
urundi rukundo rwa kane abantu benshi bazacamo cyangwa se baciyemo mu buzima bwabo n'urukundo rw'umuntu watinze hari abantu mu buzima bwabo bakunda guhora bareba baniga ibiba ku bandi bantu cyane cyane bari mu rukundo bano bantu bagira gushishoza gukomeye cyane imbere yo kujya mu rukundo baba basa nk'amazi ibintu bigiye kuzababaho ubusanga baba bashishikajwe cyane no kumenya amakuru y'ibyabaye kuri barunaka bakundanaga ariko kandi bano bantu ugasanga ntabwo bashaka guhita binjira mu kitwa gukundana bene uno muntu aba nta na rimwe mu bwoko twakubwiye yigeze agira ubuzima bw'ubusanga rwose ataragiye mu bintu byo gukundana kenshi muri bano bantu iyo bagize igihe maze bakagira mu rukundo kenshi birangira abanye n'uwo bakundanye kuko uyu nguyu abasa neza nk'uzi cyakeneye mu masomo y'urukundo aba yarigiye ku bandi bantu abazi kandi n'ibitekerezo bye ndetse n'ibyo yifuza mu gihe cyose agiye gukundana n'uyu mukunzi we nubwo atari abantu benshi ku isi bameze gutya ariko kandi hari abantu bagira urukundo ubwo abantu batinze bategereje batagiye muri ubwo bwoko bundi twakubwiye haruguru ubwoko bwa gatanu bw'urukundo abantu benshi bazacamo cyangwa se nawe ubwawe wanyuzemo ni abantu batagira uko bateye aho banari abantu benshi bakunze kuvuga yuko nta rukundo bagira hari abantu batangaje cyane aho n'umuntu uzamusanga mu rukundo n'uyu muntu ije umusange mu rundi n'abandi uyu ibyo ngiye azabikora nta depression nta n'agahinda yigeze agira ntabwo muri watekereza yuko abereyeho umuntu umwe ahubwo yumva yuko abereyeho kwishimisha mu cyaba yita urukundo bene bano bantu bakunze guhura n'abantu bitonda kandi beza cyane bakeneye gukundwa byanyabyo ibi ngibi n'ubwo byageragezwa gute ntabwo bishobora gukunda bene aba mu rukundo n'umuntu ushaka gukundana nyabyo niba bishyane aho inama nziza ari ukubagendera kure kuko nyine ntabwo ari abantu biteguye gutuza n'ubwo waba wujuje ibisabwa byose kugira ngo ube umukunzi mwiza kuri bano ariko kandi ntabwo uhagije ikiza no gutuza nibiki rero bitangaje kandi byihariye kuri buno bwoko bw'urukundo tumaze kukubwira bugera kuri butanu ikinyamakuru Saika Live duhereye ku bwoko bwa mbere bw'urukundo kivuga yuko ari nk'abantu bahura maze bagahita bakundana nubwo baba barakundanye bakira abana bano bantu bakundanye ku rukundo rwa mbere iyo babanye baba bakeneye kwivumbura ndetse no kwiga ubwabo maze bakaganira kandi bakumvana kuko kenshi nk'iyo bamaze gukura batangira kwiyumvisha yuko hari ibyo babuze muri bwa bwana bwabo maze ugasanga ibyabo birimo kwanga kandi nyamara barakundanaga byanyabyo abantu babanye cyane cyane ku rukundo rwa mbere ushakashatsi bwerekanye yuko abasore aribo bakunze guhemukira abakobwa ku kigero kiri hejuru abasore rero kuko nyine baba barakunze bakanabana n'uyu nguyu baba barahise bakunda n'abakiri abana kenshi bakunze kwiyumvisha yuko hari ibintu bahombye gukora maze bakifuza kubigerageza nyamara byaratinze abahanga bagira abantu inama y'uko urukundo rwa mbere atari ngombwa kurushora umutima wawe wose ugomba kwibuka yuko ukiri umwana ko ibyo urimo rwose n'abandi babiciyemo kandi ukugenda ukura ukamenya neza kwifatira imyanzuro y'ubuzima ku bantu babanye kuri uno rukundo wabyumvise ikintu cya mbere wabakwiriye gukora ni ukwihangana ndetse no kwigana no kumenya yuko ibyo bakoze ari amahitamo yabo ku rukundo rwa kabiri ni urukundo rubi cyane ni rwa rukundo rw'amasomo rw'ubuzima kuko ubusa nk'uwishoye ugiye kwihimura ariko nanone hari naho bikunda maze bikarangira abantu bahise babana maze bagashakana angaha rero ni ikintu cy'ingenzi kutishora n'ibyawe byose kandi ukanirinda kumva yuko wahindura imiterere y'umuntu wasanze akuze umuntu naguha ikimenyetso cy'uko atari uwo kwizerwa inshuro zirenze imwe we ntuzamwemerere kuko ntabwo abikwiriye uru rukundo rwo kugerageza kwishora ndetse no kwiroha nirwo benshi mu bantu batazi kwigenga bakunze guhuriramo n'indwara z'agahinda gakabije amarangamutima atari ku murongo hamwe umuntu agera kumva yuko ari udakunditse nyamara ari muri experience akeneye y'ubuzima uru rukundo rwa kabiri n'urujya mu gasanga harimo ibibazo byinshi uzamenya impamvu yabiteye nyine wari ukeneye uyu masomo kandi ntabwo ikibazo ari wowe ikibazo ni umuntu urimo gukundana utarimo guha agaciro ibyo urimo kuri rwa rukundo rwa gatatu twakubwiye abantu benshi bakunze kwigaragaza byanyabyo nuko abantu benshi bakunze kurujyamo bitwara nk'ibyihebe nyuma yuko bagerageje inshuro zirenze imwe gukundana ariko kandi bikanga urukundo ni ikintu kigoye cyane ni ikintu gisaba kwihangana no kumvana aho bitavuze yuko buri gihe ari wowe ikibazo mu byo ukora byose irinda ibintu byose wowe nk'umuntu byatuma abantu bagutakariza icyizere izo poste ayo magambo mabi cyane urimo kuvuga ndetse no gukomeza ugenderaho ni wowe urimo kwangiza ndetse no gutuma utakarizwa icyizere imbere y'abandi bantu ku rukundo rwa kane urukundo rw'umuntu watinze nta nama nyinshi abahanga bakugira ahubwo nyine ni ugukomeza kwiga kandi ukanamenya neza niba koko ibintu urimo kwiga bitazagira aho ngaho bikaguhindura ibitekerezo
byashoboka yuko abantu urimo kubona ari abantu bagiye bahimukirwa gusa ukazajya mu rukundo utekereza yuko nawe ushobora kuzahimukirwa ariko kandi ntabwo buri gihe mu rukundo umuntu aba agomba guhimukirwa hari igihe we ibyo n'ibyo bitazakubaho hanyuma ku rukundo rwa gatanu kuri abantu batagira uko bateye mu rukundo inama igirwa bifuza gukundana n'abantu bantu kuko abangaba bo nta kintu wababwira biba binagoye cyane yuko bahinduka niba yifuza gukundana n'umuntu utagira uko ateye mu rukundo wa muntu utazigera uhaza icyo wakora cyose ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu bishimishije ntabwo urimo kwiha amahitamo meza y'ubuzima icyiza cyo gukora hano banza wiga umuntu mugiye gukundana urebe kuko niba ari umuntu ukwiriye urukundo maze ubone kwishora ariko kandi nusanga atari umuntu ukwiriye uyu nguyu rwose muhakari mu buzima bwawe angaha rero niho tugiye kwinjira mu kibazo kivuga ngo ese gukunda ni rimwe cyangwa ni kenshi mu buzima ni ibintu byoroshye cyane gukunda ntabwo ari rimwe ahubwo umuntu wihariye niwe mushobora kuzahura nawe rimwe ryonyine mu buzima bwawe akenshi hano nk'iyo umuntu yishe urukundo n'umuntu mwiza uwabikoze akunze kugenda yigaya cyane kuko barahuye n'umuntu ariko kandi barahuye wenda nko mu bihe bibi uyu wishe rwa rukundo rwabatiteguye ibyo ngibyo rero bikabigenda bikarangira wa muntu batandukanye agahora ashaka uwo bameze kimwe kandi icuro nyinshi ibi ngibi bikanga aha nibwo benshi uzumva bagira bati nakunze rimwe mu buzima ikindi giye biba ni nk'igihe umuntu abakunda abantu bamubabaza ino ni indwara tuzagarukaho mu bindi biganiro bano bantu n'abantu bakunda kubabazuga mu rukundo nyamara atari ko babyifuza ariko kandi byaba bakumva barabikunze ariko kandi ari mu rukundo n'umuntu umubabaza maze bikarangira huye na wa muntu utamubabaza kuko muri kamere yabayifuza gukundana n'umuntu umubabaza ariko bano bantu iyo bari mu rukundo akumva atarimo kurubabariramo aba yumva atanyuzwe rwose aba yumva atari urukundo rwuzuye ahanini bino biba byaravuye ku buryo no muntu yarezuguye aho yakuriye uko ababyeyi cyangwa se abamurezi babanaga n'ibindi uyu rero nahura na wa muntu umubabaza kenshi azamukunda bikomeye maze niba atandukana ntabwo numeze nka we uyu nguyu azahita atangira kuvuga ati gukunda burya ni rimwe mu buzima ikinyamakuru Saika Live kivuga yuko gukunda umuntu biterwa n'ibintu byinshi harimo kuriya muntu yitwara ibyo uriya muntu akunda imyitwarire ye impamvu gukurura zijyanye n'imiterere ye y'inyuma ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye bino byiza umuntu akora rero wabisanga no mu bandi bantu barenze umwe mu gihe wa muntu mwahuye bwa mbere mwabonye impamvu zituma mutandukana iyi rero ni nayo mpamvu iyo umuntu nta zindi nyungu agamije niyo mpamvu uzasanga umuntu bakundana ajya kumera nk'abo bigeze gukundana mbere ibyo bikaba byerekana yuko hari ikintu umuntu aba yifuza ku bantu bose bakundanye cyangwa se bagiye gukundana nawe ubutaha nibuzi yuko nta kibazo runaka ufite cy'indwara ahari wenda zijyanye n'ibyo utekereza cyangwa se uko witwara uzafata umwanya wawe hanyuma ushake impamvu zatumye ukunda wa muntu wa wundi wita urukundo rw'ubuzima bwawe wa wundi benshi bakunze kukubwira yuko utazigera ubona uzakunda nkabyo maze nurangiza utangire gushakisha uwo bajya kumera kimwe ibyo bizarangira rwose wa muntu wundi utangiye kumukunda kuko yujuje ibyo wayifuza kugukunda ku muntu hari n'abandi bantu benshi kugeza uyu munsi batarakundaho na rimwe kuko ibyo ubwonko bwabo bwifuza ku mukunzi ntabwo barabibona ubwo muri kino gihe niba rero utaramubona uzaburetse kuvuga ngo nta rukundo ugira na rimwe wasanga ari uko umuntu wawe atari yaza tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu cya none reka twizere yuko niba hari igihe kigeze kukubaho mu buzima mu rukundo maze ukumva ugiye nko gusara byashoboka yuko ari rwa rukundo wari urimo kugerageza rwa rukundo rubabaje rwa rukundo rwo kwiyahura rwo kugerageza kumva yuko byanze bikunze bizakunda ariko kandi n'ubundi ibyanyu bikarangira byanze reka tunizere yuko hano kandi mu buzima bwawe bwose ubashije kumva inama zitangwa n'abahanga zijyanye na buri cyiciro cyangwa se n'uwuriwe mu rukundo kuri ubu n'ikibazo benshi dukunze kwibaza ngo ni rimwe cyangwa ni kenshi umuntu akunda mu buzima wamaze kumva igisubizo abahanga batanga wakoze cyane gufata n'umwanya wose warangiza ukabana natwe turacyari kumwe no mu bindi biganiro bitandukanye nk'ibisanzwe ukaba wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine ivuriro inshuti y'ubuzima kubagabo barangiza vuba bikabije abatagira ubushake abagore batagira amavangingo abatagira ubushake abagore batarangiza bose barakira kandi burundu muri iri vuriro kandi turaguha igisubizo kirambye ku bantu bikinishije ndetse ugatandukana burundu n'ingaruka zabyo tubavura kandi infection zifata mu myanya y'ibanga
ku bagabo n'abagore, ku bagore bafite ikibazo cyo kuva ntibakame, turabafasha, tubavura kandi amarozi y'ubwoko bwose, yaba amategano, amatamikano, amahuherano n'ayandi. Hitamo kurengera ubuzima bwawe, ugane ivuriro, inshuti y'ubuzima.